Nagira ngo mbaramutse mwese muraho muraho. Ntabwo menyereye kuvuga kuri za mikoro nk'izi. Akenshi mba mfite iyanjye nataramye naryohewe, kuko nkunda ko abantu baryoherwa bakishima kubongeramo ubuzima. Ngagara mwumvise niho mvuka. Mvuka muri quartier 5 numero 21. Sisi numvise ajya muri quartier 4 ni hirya gato. Ariko ngagara mwumva ni quartier abanyarwanda twari twarabohoje. Aho nabaga rero, aho navukiye twari duturanye no kwa chef Gitambaro. Chef Gitambaro mbabwira rero ni ubyara Laurette. Twajyaga rero habagaho abasaza, ndabivuga muri make, habagaho abasaza baduhaye amateka meza cyane, batwigisha urukundo rw'u Rwanda, batubwira u Rwanda. Twari dutangiye kuba Barundi tuvuga ikirundi cyane, ariko barakituza. Hari chef Gitambaro muri quartier 5, hari chef Gashugi muri quartier 2, quartier 2 yo kwa Muzungu Shamba, hari Rurangwa muri quartier 4, hari na Munzenze muri quartier 2, uwo ni sogokuru wanjye, uwo yatwaraga muri Nyaruguru. Abo basaza niho twajyaga tugatarama, bakatubwira amateka meza, bakatwigisha. Niho twakuye ubukotanyi cyane. Nagira ngo mushimire abo babyeyi. Laurette rero, Laurette ni mushiki wanjye, ariko ari mukuru. Yari mukuru kuri jyewe, jye nanganaga na musaza we witwa Tiribereti, kugira ngo ashobore kuba basigaye aba mu Bubiligi, nabonye na musaza we hano arahari. Ariko Laurette yari afite igikundiro ntarabona kuri isi. Kugira ngo benshi mumaze iminsi muzi ko cyangwa murabibonye, nagiriwe amahirwe yo kuba umutoza w'itorero ry'igihugu. Natoje abakobwa benshi, nabonye uko babyina, nahinduye byinshi, ariko kugeza kuri uyu munota nta n'umwe ndabona ushobora kubyina nk'uko Laurette yabyinaga. Yari afite igikundiro cyinshi cyane. Iyo yazaga nk'umubyino yitwa umushagiriro, hari inzovu ikibaye ngamama yene murumva inzovu irihira niritangahe, wabonaga Laurette akuvanye mu Ngagara akakwambutsa Akanyaru akakugeza mu Rwanda, ukagenda n'amaguru kandi ukahagera neza cyane. Twataramaga iwabo kenshi. Yari afite n'igikundiro, nigeze kubiganiraho na Barbara kindi, cy'uko noneho n'abakobwa bamukundaga. Ibyo ndashobora kumva. Kamaliza muramuzi, Kamaliza ari inshuti ye cyane magara, niwe wamuhimbiye indirimbo mujya mwumva mu makwe ivuga ngo nyabusa matajya matera agahinda n'amanyagwa adutwaye uw'ingenzi bakobwa adutwaye Laurette. Mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe, mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe, mumumporeze
cyo ni mu mumporeze ndiribo ni mwari muyizi mwari muzinyira yo ni nyina wa Barbara Kamaliza yayihimbye dusezera Laurette ubukwe bwa Laurette igihe narabutashye dusenere gatoye ariko yayihimbiye aho yari inshutiye cyane yanamuhimbiye n'izindi nyinshi cyane bemaraga yihinda se wiriweho bemuhuto ni wahanje se niute nayo yari ya Laurette bari inshuti cyane mvuye rero ku byo mu ngagara ngakubitana rero nari bagarurete nkabona ukuntu ari mwiza ariko giye ndi muto gashaka kwisimbukuruza kugira ngo nange nzagire icyo mvuga narakantu kagatore cyane kazi guhamiriza kakiri gato ubu narariye ariko namureba nkavuga nti ariko se giye yarambura amaboko nkumva nagiye namuguyemo neza neza cyane ngira imana rero haza muri umuntu wa Sentore neza bavindimwe araza akajya yumva ko dutarama akajya mwitegereza cyane sinashobora kumuvugisha kubera ko yari tonto ariko nkareba nkabaza Sentore Sentore akambwira ati buriya kare akari umuntu akanjye ndabona amaherezo hari ukuntu kari bubigenze ese kakuganirije atoya uwo muri umuntu we ntago yabaye mu ngagara nta nubwo yarezwe muri za mushiha na kibitoki na hehe yari mu Tanzania wuzuye n'igiswahili cyuzuye cyeshi cyane ariko azana drag tutigeze tubona ahindura ngagara yose na bya biswahili byabona nenda kuza mu kate nenda kuntu bizine azana igiswahili cyiza tumumenya kubera igiswahili cyiza turangije duti ko twumvise igiswahili tukabona umusore mwiza ukabutwaye inkumi nziza ubundi turi uruwande aratubwira azamukana kuri ruburika azamuka kuri bandora azamuka kuri biraboneye agera kuri baryinyonza agwa kuri kigeri ndabarasa umusaza dore nguri yari hariye abasore bo mu ngagara bose barababara cyane bari bafite umurongo muremure mwishi cyane kwa gitambaro bazi ko Laurette bazamwegukana ariko mu Tanzania aramumutwara cyane nagira ngo mushimire tonton ubwo bintu biraryoha ngira ngo sinza hano nagiye barabara ravuka ariko kubera kugenda kwanjye sinibuka neza ariko nyuma twaje kuhora na Barbara nyuma twagiye ku rugamba Laurette bari bamaze gukora groupe yitwa bene muhe nigeze kubibona babyandika batangira Laurette yarafite akazi keza cyane kuva ni Burundi ari mu bakobwa bafite amafaranga bakorera amafaranga meza mu buhunzi tanzara yigeze ibaho kuri Laurette kandi ayahembwa akayafashira benshi cyane niyo twasabaga udufaranga tw'amandazi tw'iki niyo minervare yabuze twatondaga kwa Laurette kugira ngo ayitwishyurire Barbara ubu ngubu ndi umukozi wa leta kandi utoroshye ukomeye abana nibagira ikibazo nange nzishyura minervare Laurette mubona aje Kampala turi muri fundraising ya Rugogo ari kumwe n'abandi ndabaza se mwe giye ubwo nari nayoboraga nari coach wa Windahemuka ntise mwe bose bazaga abo bose bazaga bandeba ese mwe muraza kubyina ibiki ndabwira nti ibyanyu byo koroshya roshya hano ntago babimenyereye by'umushagiriro muremure kandi ntago muzi kubyina ikinimba ngira ikibazo cy'ukuntu abo bantu bavuye Burundi bajye kubyina muri mu Bugande ko twari dutangiye kujya tumenyera ibintu byitwa ishyamba rikwiye iki mirindi nyakubyara ishyamba rikwiye kabona abantu bahari abantu ibyo bamenyereye
barambwira ati ibyo ntabwo turi bubyine aranye hererana nambwira ati atangira yambyina abwira ngo umushagiriro ndamwitegereza n'abandi bose nese gahunda yanyu neyi ati twaje muri fundraising akazi ka wese ndagiye nibashaka abanyirukane ariko ndashaka ko nange ngira uruhare mu gubohora iki gihugu ntariko ndibwira ko muri famiye gye narasigaye nariyemeje subirayo ntago nizera bari ababyeyi batazasonza cyangwa bakagira nibindi bibazo kandi urumukozi subira yukore maze uzabafasha twe turagiye turasigaye ngize nya ngeze ku murindi mbona Laurette araje kandi akorore aka kazi koko aba barundi ntibazakurukana ugize kutabu murundi kazi ugize ko kazi bagashaka cyane Laurette kugiye gukora ishyano turabigeza dute ati se ko wagiye wo niyo usigara niho ari kuzagakora yarafite ishyaka rirenze Laurette yari inkotanye cyane Barbara ibyo bintu ubimenye abantu benshi bagiye bavuga tumuvuze twazageze ejo ariko reka mpinira ha nishimye n'ijambo Rutayisire yavuze ari cyatababwiye gato nigeze kuganira nawe mbwira amateka ya se uyu munsi twari dufitanye gahunda anyibutsa gahunda y'uyu munsi ibintu nange nihaye byo gusohora abageni buri munsi mba mfite gahunda nyinshi ati turahuhurira nise gahunda yacu ngo sinasiba kubera ko buriya Barbara ni mushiriki wanjye ntibigenze bitese ati buriya se na data bavindimwe Rutayisire ni inshuti yanjye hari ibyo atababwiye n'ishyamba yaragiyemo cyane nagira mu mpera amashyi kuko umwete afite ni umuntu uko kubona ko tugakundana cyane kuva ku murindi tugakundana henshi ariko simenye yuko amaraso ari mahuru uyu munsi nubwo namenye nange ko tuvindimwe ubwo nange ngira imana ubwo wenda usibye nibyo ngira ngo na forza izatwerera umunsi nange yanditse igitabo so abantu basabye ngo ningire akantu nsoza sinagenda nyo nababwiye Laurette emotion nyinshi ariko izacu zigera no gutarama no kwifuza yuko mwakwishima murantegeka icyo mushaka ariko ndasaba Barbara waduhuje ko yagira indirimbo ansaba uyu munsi uri umwamikazi uhuje benshi uhuje ibintu bibiri by'abataramyi n'abanyabwenge kugira ngo tuzandike igitabo kandi nakubwiye kuzamfasha nanjye gukora igitabo kiri hafi ubwo nzakwegera umbwira ariko hagati aho twihuse wambwira indirimbo wifuza maze nanjye nyiceke kandi ntuze kunshwaza uraza guhaguruka mu kanya nabonye urambura amaboko y'igice ndashaka kugira ngo nze kubona uyarambuye kuko wanyoye nka mama kuri nze kumusanga ubwo ntibikomeye ndapfuye muratabare bo yenge kuririmba indirimba sabye ahere kuri 14 120 sarukire nakatuje arapici imbere abasore twaruta 14 120 amaboko zarukire nakatuje arapici imbere abasore twaruta abasore twarutashye twinjira gatuna abandi ku murindi umutarango turagiye 14 120 sarokire ko nabumva
arapita imbere abasore twarutaje nuba twisinyege kandi batwitinya ngarwara tubakubise umure basaba imishyikirano Tubohora baboshye abinyanza mayaga ababyeyi bavuze impondo Abafaransa baragaruka tubakubita umure bahungira igikongo bakagira ngo si mu Rwanda Pura yambayeno abani nzara ninyota inkota yitura komeza Yes are arabitinde abasore kutashe abasore kigali abasore dupa abasore kumure abasore turagiye Twarutashye Kakare kanyuma bavugaga sisi uretse Ngo kanjoje rinjonje Uwaruka kumweka Nagukunze kera Oya mama we Tukiri bato twembi Nagukunda nimamo Nagukunze rwishi Oya mama we Yotere de Reka mbaza nirundi umuhanga cyane mbe Nagukunda nimamo Nagukunda Ndagukunda nimamo, ndagukunda nimamo, sisi, ndagukunda nimamo.